Yatangiye Spider ni ak'iki cyumweru, icyo uzakabonera waca kuri wamfungure mu muhanda akakubwira ati: "Ah, wa musore ugiye kwiba banki, wa musore ugiye kwiba banki," wagiramo ubwoba. Ese ninde wabivuze? Ni umukobwa? Ninde? Umukobwa yasigaye hano bimucanze, ava muri bisi yisubirira iwabo. Umusore yaraje ngo bashyingiranwe. போட்ட பிளான் எல்லாருக்கும் தெரிஞ்சது என்ன? Nibwo dutangiranye utubwira ati: "Umupangu mubisha bariya abasore bari bafitiye uyu mukobwa ni njye wawubwiye buri muntu wese, ni njye wawushyize ahagaragara." Ninde? Ninde? Ni ibiro by'ubutasi. Ati: "Banyita Shiva, ibi niyo ofisi yanjye nkoreramo." Floors. Ifite niveau 20, ikoreramo abakozi 840. பண்றாங்க. Ati nanone bitewe na niveau ya étage abantu bakoreraho bigenda bigaragaza urwego barimo. Ni ibiro by'ubutasi. Ni umusore uri kutuganirira, ni umusore ari nawe ubashe kuba yamena ibanga rya biriya bisambo dutangiranye. Ground ஃப்ளோருக்கு அப்புறம் -3 வரைக்கும் இருக்கு. Ati kuri niveau nanone yo mu munsi ya étage hariho izindi niveau eshatu zikoramo abantu 32 muri niveau yo hasi. Nanjye ndi umwe muri abo 32. Akazi kanjye mukite gutapinga telefone, cyangwa se kumwe umuntu akora telefone akaba yayumviriza. Ukaba uri kuvugira kuri telefone yawe, hari umuntu wayiteze udukurura amajwi ari kukumva. Ntabwo byemewe na leta, ntabwo ibyemera. Ariko bano ni ikigo cy'ubutasi. Ati na leta irabizi, ntabwo byemewe kuba wakumviriza telefone y'umuntu nta burenganzira ubifitiye. Must be wondering why the government is doing this. None mwe mwaba mwibaza ati: "Dukorera leta kandi leta igaragaza ko bitemewe kumviriza telefone z'abaturage," ariko muribaza impamvu muhembwa na leta ariyo yabahaye akazi kugira ngo mwe mubashe kuba mwakumviriza telefone z'abantu. நாட்டு பாதுகாப்புக்காகவும் அமைதிக்காகவும் we are monitoring the public behavior. Twebwe impamvu leta ibitwemerera ni uko dukurikirana telefone z'abantu tukazumviriza kugira ngo abaturage n'igihugu kibashe kuba cyagira umutekano. Mbega bumviriza za telefone, ntabwo leta ikeneye kumviriza ngo wateretanye nande, ngo kandi ngo wateye inda nde. Ibyo ntabwo dukeneye kubyumva. Icyo bareba bano bakurikirana ni wa muntu uvugira kuri telefone ikintu cyabangamira umutekano w'igihugu muri rusange. யார் மேலயாவது சந்தேகம் இருக்கு அப்படின்னு Kubyumva, nimba umukobwa avuze atari mu nzu wenyine, umuriro ntawe uhari, we n'umwana muto ntabwo yari azi uburyo yabivuga, kandi akavuga ngo ari kumva ibintu mu nzu, njye nk'umuntu mukuru nari guhita mbyumva ko wenda yatewe, ariko sinabyumvishe. Nane- Ari kwije amakosa, nari kuba nagiyeyo. இந்த ஒரு வாட்டி மிஸ் ஆயிடுச்சு. Umva wa musore we, watabaye abantu benshi cyane, uyu wenyine niwe wabashije gupfa. அதெல்லாம் பரவாயில்ல, நீ வா போலாம். Ntacyo bisobanuye ibyo, ngwino tujye mu kazi. இல்லடா. Oya. இந்த உலகத்தில் Ibyishimo bya mbere muri iyi si najyaga ngira நமக்கு முகம் தெரியாத ஒருத்தருக்கு உதவி ni ugufasha abantu ntazi, cyangwa bagufasha abantu utazi, ukababona bishimye. இந்த வேலை எனக்கு ஒவ்வொரு நிமிஷம் Ati buri munota kano kazi kamaga ibyishimo. Wumvishe ibyishimo by'umusore, yishimira gukora akazi, ntabwo yishimira umushahara. Gukora akazi we abona abantu, afasha abantu batamuzi kandi bakabaho bishimye, atari ngombwa ngo bamumenye cyangwa bamuzanire ibihembo. Mbega bivuze ngo uno musore akazi akora ni nk'ako njye na yakuza dukora, turabafasha mukagira ibyishimo mutatuzi, nta n'indi ngororano tubakeneyeho. Hey, mbonye umuntu duhuje umwuga we. வேலை நிரந்தரமா விடுறது Kuba neguye muri kano kazi நான் எனக்கு கொடுத்த தண்டனை. Ni igihano ubwanjye nihaye. உன்னாலேயே தடுக்கணும்னு தான் இந்த வேலைக்கு Wa mwana wanjye, wahisemo kano kazi kugira ngo uhagarike icyaha kitaraba. Uwo ni papa we. Reka ngire icyo nkubaza. கொலையை பண்ண இதுக்கு முன்னாடி கொலையே பண்ணிருக்க மாட்டான்னு நினைக்கிறேன். Ese wa mwana wanjye we, urakeka uwo mwicanyi wishe bariya abakobwa ni ubwa mbere yishe mu mateka ye cyangwa mu buzima bwe? Ikibazo cyiza cyane. Nimba ukumva ngo umwicanyi yishe bariya bantu, nimba ukeka ko wari warahagaritse ubwicanyi bwose. Phone. Sasa umusore ikintu yakoze nta kindi, nimba abonye ifoto y'umwicanyi akaba atabasha guhita amenya uwo mwicanyi ngo aherereye mu gihugu, muri iyi minsi ibintu byaroroshye. Yaragiye afata umukobwa, bamufata akavidewo, yabwiye cya nyamurasa kiza kumufata akavidewo, umukobwa ari kuvuga ati: "Iyi foto mubona," kumbe ni ya foto y'umwicanyi. Bahimba inkuru mbega itabaho: "Iyi foto mubona ni iya musaza wanjye, yatwaye diporome zanjye arazicikana, none nabuze ukuntu mbona akazi, njye na mama wanjye tugiye kujya gusabiriza ku muhanda. Uwabona uyu musaza wanjye yacikanye diporome zanjye yaduhamagara." Ndakeka icyo kigoryi ukibonye umuhanda kigenda, bavuga n'izina ritari iry'umwicanyi, bamuhimba Korode kandi atari ko yitwa. Ubonye uwo mwicanyi mu nzira wacikanye diporome za mushiki we, nako uwo musore wacikanye diporome za mushiki we, watumenyesha. Aha.